muryoherwa n'ubu muraho neza mumeze neza ntacyo twaje neza kabisa ni iminota mike ntago ndakibona neza ninyibona bitege kubona Imana guhimbaza Imana kubona ibyishimo bituruka mu gihugu cyayo mbese no kubona imbaraga zo mu gihugu cyayo bitegure kubona ibintu byiza cyane kandi bifatika dushobojwe n'Imana.
mutavuga n'ubu muraho neza mumeze neza ntacyo twaje neza kabisa ni iminota mike ntabwo ndakibona neza n'inyubona bitege kubona Imana guhimbaza Imana kubona ibyishimo bituruka mu gihugu cyayo mbese no kubona imbaraga zo mu gihugu cyayo bitegure kubona ibintu byiza cyane kandi bifatika dushobojwe n'Imana. Mugabo nanjye ni ijyambere mugabo ego mugabo wabonye gute mugabo mumeze neza kweli ariko niko nabonye abantu beza mufite amasura meza murasa neza bivuze ko mufite n'Imana muri mwebwe tuje gutarama ibindi rero ni muri press conference kugira ngo nige baherewe kamaze subize shiri abigishe byo bijyame hano i Burundi ni igihugu cyiza kandi mu byo dukunda tunafite n'intumbero nuko ahantu bakunda Kristo ahantu bakunda Imana tugomba kuza kubana ntabwo turi ntabwo ari competition oya hari abantu inaha bakunda indirimbo za VESTINE DORCAS babisabye kuva kera batandukanye tugerageza gukora ngo turebe ko byakunda bigenda byanga kubera ko tuba dushaka ko ibintu bikorwa mu buryo bikwiye ko bikorwamo bwiza iri byagiye byanga si uko twangaga nkana ni uko twabonaga ko nyine imitegurire turi kujyana n'ibyo dushaka kugira ngo dukore ibikorwa dukunda gukora abakurikira no mu gihugu tuvamo mu Rwanda naho ibitaramo dukorana byinshi si uko twanga gutaramira abantu ni uko twifuza gukora ibintu byiza akenshi bivuze ngo nimba twaje hano tuje gukora ibintu byiza icyo ni icya mbere icya kabiri ukunda Kristo hava akagenda akunda kumuhimbaza rero Dorcas na VESTINE ni abantu mwamenye mubamenye kure imbaraga zatumye mubamenya rero nazo zabazanye kugira ngo bahembure imitima y'abantu nta yindi misiyo ituzanye nubwo yari yabivuze ntabwo ari competition umurimo w'Imana nta nubwo bafite kuko ntabwo tubyikoreshwa tubishobora na Kristo guhimbaza nitwa Kamikazi Dorcas.